Kubyo ni ibisata bitatu yabagiyemo. SK Sport iduka, SK FM radio na SK TV ikamanuka hariya. Yego. Narakubwiye ngo yaba kimutwaye uwo nibizo waruvuze. Ibintu Karenzi yabitewe n'abantu bivugishwa ngo televiziyo ngo amafaranga ashinga radio yakuye he. Ubundi ndagira nkubwire ko iyi nkuru yimenya hashize ameze nka 3 nyimenya. Menye ko uwitwa DC Clement niyigaba Clement aka DC TV nkuko abyitirirwa na channel yiwe. Yego. Agiye gukora ikintu bita televiziyo ndetse yatumije ibyuma hanze birimo imashini irimo na controllers irimo na za serveri zikomeye zavanze y'u Rwanda zigomba kuzagira gute kuzajya zakira amashusho aturuka ku minara yo mu Rwanda agasakaza amashusho kuri niba zahita ngo DC TV nkuko bisanzwe niba zahita ngo iki ariko umwana w'igitwe arakubwira ngo impamvu navuye igitwe nkaza Kigali kusubirayo Nyabarongo nyambuka bizambiza icyokina. RIB yakabaye yegera abanyamakuru cyane kurenza RMC ku buryo RMC na RIB ari inshuti cyane. Oya ntabwo ubushuti bwa RMC na RIB ari ubwa Shenda Shusho ngo niba hari umuntu uvuze nabi RMC RIB mucake tayari muri umuntu uvuze nabi RIB RMC umuryozo. Oya ntabwo uko bimeze ni itegeko ku itegeko. Noneho rero duhita tunambuka twerekeze kuri aya magambo ya hato na hato ya Regis na Karenzi sibyo. Uravuga uti umwe ajya ejo twe twakoze ikiganiro uvuga yuko ushobora kuba umunyamategeko wa Regis wa Sam Karenzi yaba yajyanye agahaguruka akavuga ati reka njyane ikirego muri RIB. Urumva ati bisi nabyihanganira ariko se mu byukuri ni ngombwa yuko ako kanya direct ushaka guhita ujya kurega muri RIB cyangwa ushobora kubwira RMC icyo kirego ikaba yakiganiro cyangwa se ikanabagira inama. RMC inshingano zayo ni izihe mu gihe habayeho amakimbirane nkariye? Yes, reka mbifurize gukomeza kugubwa neza mwe mwese aho muri mu mande zigiye zitandukanye z'igihugu abari rwota amasimbi bari ku mugabane wa Amerika y'Uburayi ndetse n'ahandi abagenda badukurikira mu bihugu bitandukanye bya East Africa. Reka tubabwire duti mwese tubahaye ikaze kuri DPTV Rwanda. Nge nitwa Tripoti cyangwa se unyite TT Tiote Mtoto. Imbere yanjye n'ubundi nk'ibisanzwe tuzajya tubana kenshi gashoboka yitwa Mupagasi. Mupagasi umeze neza? Jose kandi uri bibaza ntubireba noneho ushobora kuba umeze neza inyuma nkuko abantu bari kubibona mw'ishusho ryiza nkaho utagira amaso mw'ishusho ryiza cyane mu gakote na karuvati mu gakaramu nk'umuntu w'umunyamashuri. Ibyo byo ntibisi bitari ibanga ufite amashuri angahe? Amashuri koko ntabwo ngashyiramo nk'abayobozi ubu nk'abameya meya wa Nyanza urambona utese mukanye mukanze kubibura abantu gashyizeho nk'abameya ngo gashyizeho nk'abameya abameya kandi iyo smartness ufite uyigereranyije na meya wa Nyanza ukurikije ukuntu uri kumbona uko magaze utekereza ko ari uko ngaragara n'amakuru nzanye igisa neza cyane niki ari nge n'amakuru ko makuru uzanye icyumvikana burya ngo amata agira gitereka baze nkuremo kanosha urambona gute none umeze gute nge ndi kukubona neza baze no kutubwira muri comment uburyo Mupagasi ari kugaragara igiti cyane ni ko ari gusa neza ivi ndaritera ufite uriterera ndakuraheye ngo iki dere mbe nahereye bancunda ariko bancunaguza uru rukundo ndimwo n'ugwa nyuma n'ivyanka nzaje cyaguzaniyahura nana kwajya kwa Makuza uru rukundo uzajya kwa Makuza ni rwanga nzajya no kwa Makuza ariko urameze neza cyane. Yego nanjye meze neza Tripoti Mutoto amazina ni menshi ase wajya ufata muri bimwe wenduka je no mbara kwifatira Teo gifata Tiote Teo se riri muri ayo mazina mvuze Tiote Tiote. Yego very good, very nice, good. Yes, reka rero twanzike twerekeze ku makuru mu by'ukuri abatumye twicara ahangaha two kujya tunarondogora ariko ntago najya dushinza kurondogora buriya ariko none ibyo tuvuga none tuba tunigisha abantu arimo nkumvuga nti ukurikije uko bimeze gutya noneho n'umusheri namwemera. Yego none namwemera ukaba uri kwigisha abantu iki muri ibyo? Ndi kwigisha abantu gutereta ariko banasa neza. Ase kino ukuntu magaze hari umukobwa wantera indobora ariko wari ubizi ko mu mategeko agenga kwambara karuvati n'ikote waruzimo nk'atatu. Ijyo nzi ni kubango nigomba kunesa kuri ibyo ukiyambaye
kuko bashobora kuyikunigana ahantu mu igegeni hakaba arahiye. wongerereho andi abiri. Kirazira kugenda n'amaguru wambaye karuvati n'ikote. Ntabwo naje nyagenda. Yego. Kirazira kwiruka. Sinigeze niruka. Kirazira kwambara karuvati n'ikote udafite byibuze 10,000 mu mufuka. Ntabyo mfite. Kirazira ndayisha. Iyo giye ariko nanone utabona sa gutya kugira ngo biroroshye. Naciye ahantu bita kuri Nkusi Foto. Nkusi Foto ni umuvandimwe umufotographe wa mbere muri Kigali. Wumvise? Nkusi Foto nakubwiye ngo niwe muntu ugira postere nyinshi cyane mu mateka y'abafotographe bo muri Kigali. Akuba ati hindukira manuka cyane ku batoto babwira ati cara zamuka fata gutya fata hazamura sinapinga nyine utuntu dutandukanye bamwita Nkusi Foto. Kuri 0783 380 92 afotora neza cyane, afotora abana bo ba misi uriya nyakugendera wagiye muri umuntu wa Shanita niwe mufotoraga nawe ufotora Shanita ira famille ya Shanita yose. Niwe ufotora ku ma stade babwiza ukuri ko ari na umufotografi wa PRFC. N'abarangize mwese afotora PRFC ku mugaragaro. Ibyo rero birabwesha uburenganzira bwo kuvuga ngo afote mu pagasi ikosa riri hehe? Ikosa riri hehe? Nta kosa rihari rero mu mugane office ye iri Kabeza. Mukandi ndaza gupostinga kuri mbuga za nkoranyambaga. Ndaza kuba meze yampanagura kibingi urabona ko rumeze bataramanagura. Asa ubushaka ko guhanagura akakugira undi muntu utari wowe. None sika ngobaza. Ntago byashoboka kayeri kuri atahanaguye. Ariko wabonye ukivuga kuri ako kantu. Wabonye uwitwa Gogo ari muri salo. Yagiye bakwereka image mbere bataramukubitaho makeup na nyuma amaze kumukubitaho makeup. Bakwereka before and after. Gogo amaze gucimaka. Ariko rumuse afite management ikomeye. Ubu ikiganiro kimwe ni 50. Sure. Gogo ruriyoza. Ikiganiro kimwe ni 50. Kwiki? Amajwi ndafite hano. Avuga ati udafite senga ntacyo mwavugana. Shafite management iri hejuru. Urumva rero yanashyize indirimbo ngo ye hanze ngo twaye everyday. Ngo have a blood of Jesus. Yego. None yashyize mu gifaransa. Chaque jour. Ngo niba ngo j'ai besoin. Ngo iki? Ça de Jésus. Saba imbabazi abantu bavuga ururimi rw'igifaransa. Ni ibyago rwose nari mwibindi. Ibifaransa ni ibyago. Saba imbabazi abantu bavuga ururimi rw'igifaransa tuvaho ngaho twigendere tujya kubindi. Yego bwana mu nyamakuru. Karamanye ubwo tubango tugendeke karamanye nyifate. Yes, ubu ngubu rero twanzitse reka twanzike duhera ku muntu witwa General Benda. Uyu witwa General Benda muribuka ko mu minsi yashize bagiye bavuga bati General Benda mu rukundo no witwa Semuhungu ndetse banagendana banamushinza ko General Benda ashobora kuba ari umwe mu bafite imico nawe. Ariko abandi nibabyumve kimwe ko gati ni bimwe byo kugendana bisanzwe. Uyu rero General Benda anavuga yuko yajwe no gushwana cyangwa se yashwanye na Shakira. Aba bose ni ababyinnyi. Bamwita General Benda. Ndakwibutsa ko uyu muhungu yabanje kuba umucuruzi w'imyenda anambika abantu batandukanye. Ariko reka nzi mfate ikayi yanjye. Ubundi ukoze ibaba muri wino uwandike. Uyu General Benda asubari ikayi na telefone aheza ni he ko hose bihanditse. Ako turi muri monde digital ushatse wafata phone. Yes, ndajya mfata mbonye mfone hafi. General Benda yacuruzaga imyenda hari aha wita kuri Sale Motor. Yego. Je mbanza ngo amateka ko yakabaye. Nawe niba ngira ngo niba bavuga ngo ndamubeshyera ajya korana ku isi bahakora abigarukeho. Kuri Sale Motor akorera imyenda ndetse hari n'abahanzi nyarwanda ubwabo. Nashatse kuvuga bamwe b'abaraperi bamwambuye. Uyu mwana yari hirinza bikomeye cyane. Abahanzi baramwambura bakavuga ngo tugiye gushutinga indirimbo. Bamwe na bamwe bakoranye na Theo bose babireba. Tugiye gushutinga indirimbo. Nurangiza uduha imyenda rero twambare tuyikugarurire. Buri abahanzi benshi bambara imyenda yo mu maduka wowe ukagenda ukayigura uzi ngo wowe yambaye bwa mbere. Nyamara abahanzi barayikamuye bayikozamo buri munsi. Uyu General Benda rero yabaga ahantu bita i Remera ku Cyamitsingi. Barahaze kuri Sale Motor. Barahaze acurumva yabaga hafi y'akazi. Uyu mugabo aza gutangira ibyo gukora ama challenge ndetse ari n'amakuru namenye ko yigeze gukora challenge yambaye ubusa buri. Yego. Urumva
ashaka iki ngo ni umudiaspora wamushutangiramo ibiceri ariko amafaranga azadukoraho binarangira hana yamuhaye ndetse iyo video umukunzi we wa kera ataramenyekana ayigwaho uzukuru byamusabye imbaraga kugira ngo iyo video izagire uzimara byamusabye kugira ngo iyo video izaburirwe irengero arakora arazamuka ubu ngubu tuvugana akorera isibo ariko nagira ngo nkubwire ngo uyu mugabo w'umusore wavuzwe mu rukundo na Semuhungu ndetse bikazana guhakana umubano mubi we na Shakira n'umwana nawe ubyina mu ndirimbo ejo kubyina mu ndirimbo ya Knowless ahetse gusora ejo bundi yego uyu mwana ngo yamutewe inyuma mbaza ngo bapfuye iki Shakira ni umukobwa mu Gatenga uzwiho kugira amarangamutima akomeye cyane mu rukundo se yes wumvise inkuru ngo witwa ngo Jojo Burizi ngo yashwanye ngo na wa mukobwa bakunda Divine biturutse ku rukundo rw'umunyamahanga ngo uri kumwigarurira ibyo rero ntaho bihuriye ntago ibintu nshaka kujyamo nshaka kubwira kuyu General Benda umaze igihe unavuga kuko ari ashobora kuba yaratwaye umutima ngo wa Muyango wa Muyango mugora kimenye se yes za nkuru zose bumvaga zivugwa cyane ngo Muyango nakimenyi mwibanga rikomeye nanjye handi nakireba ko uyu nguyu ari umuntu ngo watwaye umutima ngo wa Muyango kubera guhorana kenshi cyane ariko navuga ni gute umugore wubatse ufite umugabo mu gihugu hafi yaho mukorana ntabwo byashoboka urumva ntibishoboka mbase bishoboka umuntu w'umugore ufite umugabo abakigira ama emotion mu bantu b'abasore nyine ndabyumva byanashoboka buryo wirirwa uzabicunge iyo umuntu mwirwana n'umuntu kenshi cyane no gushudikora mwiyumvisemo nyine kumwiyumvamo ni kimwe no gutwara umutima we n'ikindi rega burya kuba umuntu iyo yumvisemo umuntu hari gutwara umutima kurenza uko iyo wamaze kwiyumvamo buriya igitsina gore kiratangaje iyo umugore atangiye kuyumvamo uramuhamagara akakwitaba akaguhana byantu bita ngo gira ugende yes urumva warangiza akakwihamagarira abonye utamuhamagara gusangira kuri ranch mukajyana nuvuga ngo umugore wakwiyumvisemo yanatwika inzu ku bwawe ku mugore wa Costin yamiye igisasu ku bwawe yego uyu rero izo nkundura zose nabo basemuhungu amakuru yansumiye gake avuga ko General Benda ubwo yamaze gutandukana na Shakira mushinja kumuca inyuma n'utundi dukobwa twinshi cyane harimo n'utwo tumushaka ngo nutujya kumwegera ngo atwigishe kubyina nibaza ngo General Benda ko abanaga na Shakira mu nzu nk'umugabo n'umugore uramuhaza urajugunya kucya abakobwa bo mu Rwanda iyo baberetse urukundo cyane uwo muco w'abanyafrika barawufite umuntu akwereka urukundo rwa nyarwo akabana nawe mukajya mugendana buri munsi ukamwambura n'ababyeyi ariko wamara kubona ko wamujogoroje ugahita wigendera ako nawe wamuciriye urubanza urabizi ko ari wabigizemo uruhare inde sibyo ko Shakira avuga ko batandukanye amushinze ibye General Benda waramutse avuze Shakira avuga yuko uraseka mubazi no nkuru harandi wayumvise we ntawe none sinjye nyikuzaniye Shakira avuga ko yanze kwihanganira imico idahwitse y'uwitwa General Benda General Benda akavuga General Benda rega nta mukobwa wamwiteza ndibuka General Benda nta mukobwa wamwiteza yaratangiye kubyambara ibikwaso hano ari gushaka kuba umustar arakora ubu ngubu basigaye inshuti ya Baroki inshuti y'abandi bose ubwo rero niba amaze guhaga umwana wacu akaba amujugunye akaba atangiye kumuzaniraho izindi nshoreke twari tuzi ko ari couple izahesha ishema umuryango nyarwanda w'abakunda imyidagaduro akavuga dore abantu bazamukanye Rihanna na Chris Brown bacu turababonye aba bantu bakora umuziki bakunda guhura cyane n'igitsina gore ubwo ndavuga ku bagabo ku basore usanga ari abasore wenda bashimisha babyina za karaoke babyina urugero nka Batiti Brown barabafite amakuru kuriya usanga ari abantu bafite imico amadrede usanga abantu bafite amadrede amaherena benshi bakabashinga ko ari n'abantu bakabashinja ko ari abantu bakunda kuba bakoresha ibiyobyabwenge rimwe na rimwe ariko siko biri bamwe na bamwe siko bire n'ababifata n'abatabifata n'imico yabo bamwe bakayishidikanyaho ubundi ni kenshi ko inkundo z'aba bantu zikunda kurama wenda ukaba General Benda twari tugiye kumuhereza ikintu n'ubundi cyo kuvuga ngo urukundo rwabo rumara igihe kandi n'ubundi atari ibintu byabo reka nkubwize ukuri rero niba hari umusaraba wa mbere ubaho gukunda n'umusitari yego wa musitari utazi gukontorora akazi ke ko hanze y'urugo n'urugo muri nyirizina utazi gutandukanya urugo n'akazi
abakobwa baragenda amusanga azi ko ari umuntu utandukanye na wawe ajya abona akavuga ati bwari umusitari namukunda ariko buriya wasanga mu rugo atitwara igisitari ariko barabajujubya yego biragoye rero ko bakunda n'umuntu bakubaho nyambaga niyo yaba ari umuntu mico myiza y'akajana simfere ibyo by'amadirede ngo amadirede akareka ubuse Michael mugabo wa Naomi afite amadirede ubuse sheri wa Kayumba Denise afite amadirede mwumva kangese muri za sinabyaye ni gake cyane ariko ndahamya yuko bano bana birirwa ku mihanda bigize abasitari cyane cyane banabimerita bamwe bafite abafollowers benshi cyane gukundana nabo biragoye ariko nanone ntabwo nemenye n'umuntu bango guriya muhungu impamvu ngakina abakobwa ngo nuko gafite amadirede ngo nuko ngo banywa itabi oya hari abantu benshi banywa itabi isigereti ryabo bakarinywa rwose bakarirangiza kandi bafite imico myiza benshi banywa inzoga bakarinywa bakayirangiza bafite imico myiza hari abantu bafite amadirede yabo ntabateranye n'abandi bantu runaka akaba ari ibintu yikundira mu mutwe wabo ahubwo umuntu arivukira ni imico mibi cyangwa se akanduzwa n'ikigare yego ari byo rero na General Bina byamubayeho nuko bimeze ndanasaba abakobwa nimujye gukundana n'abasitari mujye mubanza mubagerageze nibura umwaka wose mubagerageze umwaka wose urahagije umwaka wose ubu sinisibiye amayira ariko nge sindaba umusitari yes yego reka ingingo ya General Bina tuyiveho ariko mu by'ukuri twakwifuza yuko bakabaye bakiri kumwe nk'uko ari couple wavuga guti ni couple twari twishimiye cyangwa se tubona ari na sawa yitwa DC TV Rwanda urayizi YouTube channel ijya kwitiranwa na DP TV Rwanda ayumve bayivuze gutyo ngo bagire ngo uneza wagira ngo zifitanye isano DP na DC ese wumva bitumvika bitavuga kimwe usibye pana si reka je yitwa DC Clement amakuru ahari biravugwa yuko nyuma yo gushinga YouTube channel akabona biri kugenda neza n'umuhungu wayo soto buri ku cacambuwa ko yaba agiye kujya muri bamwe mu baherwe batunze televiziyo urakoze cyane iyo ngingo ya mbere ya General Bina reka nyivivure yo twayivuyeho nayivuyeho ubundi ndagira nkubwire ko iyi nkuru yimenye hashize ameze nka 3 nyimenye menye ko uwitwa DC Clement niyigaba Clement aka DC TV nkuko abyitirirwa na channel yiwe yego agiye gukora ikintu bita televiziyo ndetse yatumije ibyuma hanze birimo imashini irimo na controllers irimo na za seriveri zikomeye zavanze y'u Rwanda zigomba kuzajya zakira amashusho aturuka ku minara yo mu Rwanda agasakaza amashusho kuri niba zahita ngo DC TV nkuko bisanzwe niba zahita ngo iki ariko umwana w'igitwe arakubwira ngo impamvu navuye igitwe nkaza Kigali kusubirayo Nyabarongo nyambuka bizambiza icyokera ntago nari nje gukina ariko nanone reka mfata umuntu twe Kabaka Emi Kabaka nkeshi no nkuru muhe credit yiwe cyo tuvugisha ukuri Emi Kabaka indabo zawe uzihabwe niwe muntu wavumbuye no nkuru mbere kandi rwose ni umunyamakuru uri kuzamuka neza cyane ikiri nkubwira cyo ni kimwe rero nge ndibaza ngo ese YouTube koko ibyara amafaranga nta kandi DC Clement akiri umunyamakuru wa televiziyo zisanzwe na radio zisanzwe yari umuntu usanzwe nk'abandi bose ariko ashingiye DC TV Rwanda arido imishinga ikomeye cyane bivuze ko nta gihindutse aratera ikirenge mu cyaba Mama Sikovia atera ikirenge mu cyande mu cy'abanyamakuru bakomakomeye cyane bagiye bashinga amateleviziyo yabo ndetse ashinga ikirenge mu cy'abakire nka bakenisi bikomeye cyane ukaba uri kuvuga yuko amafaranga DC Clement ashobora gukoresha ashinga televiziyo yaba yarakuye muri YouTube channel cyane ariko hari na make yaturutse buriya ngo umudamu we icyo nakubwiraga wabonye uzi umuntu twa Pastor Ernest Pastor Ernest uriya afitanye isano n'umudamu wa DC Clement amafaranga rero ngava hariye kamarade utabeshye koko yashatse kugusambanya sambanya rero yuko aranyunganiye kamarade muramuzi cyane kuri 3D TV Rwanda uwo Pastor Nyirindekwe Ernest urusengero hara mu
Prophet ni Prophet ngiye simba nanabazi Mm. afite urusengero hariya mu Giporoso Yego. uwo muntu afite isano harimo amafaranga aturuka ngo agiye gushinga televiziyo yego yes bimenye jya ubimenya kamarade sinarimuzi singura itambukiraga ati Prophet nyirinde ko Ernest yego ubu ni uri rero ugiye gutereramo wita DC TV Rwanda DC Clement akaduha televiziyo y'igitangaza ahubwo ndibaza ngo ko DC Clement ari inshuti na Yemen ibizi ubu Karenzi azaba atuje ibyo bintu bihuje ute kuko azaba atuje niyumva ngo DC Clement yashyize televiziyo hanze ariko by the way nabonye ejo bundi ana uwitwa intambara yabo na Regis na Karenzi ubwo yari igezemo hagati nabonye DC Clement ajya kuri Instagram yiwe akora comment ikomeye cyane asaba Karenzi gushyiraho televiziyo Karenzi n'ubundi bishobora kuba bivuga ko SK TV SK FM SK FM na SK TV SK Sport kubyo ni ibisata bitatu yabagiyemo SK Sport iduka SK FM radio na SK TV ikamanuka hariya yego narakubwiye ngo yaba kimutwaye uwo niyizi waruvuze ibintu Karenzi yabitewe n'abantu bivugishwa ngo televiziyo ngo amafaranga ashinga radio yakuye he aravuga ati ariko uvuga ko batarabona urashaka iki uvuga batarabona ndaje noneho mbereke uwo rero DC TV ngo ni gutya iminara ari kuyitunganya ndetse n'ibyuma bimwe na bimwe ngo biri hanze nyamara nubwo uri kuvuga gutyo ngo witwa DC Clement ashobora kuba agiye gushinga televiziyo Chanika urashayeme tuza rwose komera dipiraga urako komera cyane uramubona gute bwana hanyuma rero sinyavuga ngo nabavandimwe utavuye muri ya manuza agira cyo bakaritanga isaha imwe ikote se oya rwego sa n'urwange cyashavuye kuvuma ngo iri kote nagazarigarura sure pe bwande iri kote uzarigarura ari umukameramani ngo akoze ubukwe amakuru mfite ngo nuko ariho vuye oya wesha ntabwo umukameramani ntabwo najya mu bukwe bw'umukameramani nambaye gutya biragoye nubwo ubona bisa nkaho bidasanzwe ariko nanone ntabwo bikaze cyane ni fresh cyane ubundi buryo nakoresha kugira ngo ngende nsa neza cyane ariko umukameramani si yanumira nkagenda uzasama Karenzi bigeze hehe dore naninje kukubwira n'ibindi runaka oya hari amakuru avuga ugiye kurekura ndakurahiye rekura nanjye ndaje banguka ariko nanjye ndaje ndabasuhuza cyane bamwita bwana Soti Beautiful Mapipa ariko uvuga ngo ikisha Hello Beautiful Mapipa yes ni Soti rero numwe nababwira gukora kuri DC Clement nane kuri DC TV Rwanda ibyo bintu bivuze atabyumva yari guhita avuga ngo se icyo kiganiro DC TV ntabwo DC Clement uzi ko ari shebuja buriya yes yahita bagusa icyo kiganiro kuko nawe ntabwo azi ngo banayatase gute ariko icyo nakubwiraga rero bavuga ngo se Karenzi ngo amafaranga ngo yaradihoya gukorana ikintu bita ngo remontada agarukira rimwe ngo akubita hasi ndaje nkubwira amakuru yose ko yakabaye nitubigeraho ndabikubwira byose ko byakabaye nyuma yuko bamwe bari gushinga televiziyo cyangwa se bazanazishinga yabo DC kongeraho na Sam Karenzi nawe bivugwa ko ashobora kuba yayishinga kandi koko babifitiye ubushobozi baratwigeretse ibikorwa byabo biragaragara bikanivugira muri RMC nimvuga muri RMC buriya iyo umuyobozi yavuze ni RMC ba yavuze akenshi hari icyo yagiye atangaza ku banyamakuru bamwe na bamwe ndetse anavuga muri rusange amakampani runaka acuruza internet bakavuga bati nyamara nubwo twe duhimba dukoreye content ndetse zigakonsuminga n'abantu bakagura izo megabyte izo gigabyte bakazigura ariko ugasanga twebwe twakoze izo twakereye mu content nta kintu turi kwinjiza ikindi kandi anagenda agaruka ku n'abandi nagenda mvagaruka ku bisata bya YouTube ndetse babihuza n'abanyamakuru ba mainstream bakagenda bavuga bati ibi bintu rimwe na rimwe bizaboneka bamwe bajya ukwabo abandi bajya ukwabo mu byukuri YouTube aba bantu bafite ama YouTube banashinga n'amateleviziyo bashingiye n'ubundi kuri source ya YouTube n'ibyo ibaha ugasanga na televiziyo bakoze bari kugendera kuzana muri babantu basanzwe bakora ku ma YouTube bityo bamwe bakavuga ngo amakuru bari kubaha n'ubundi ni ya makuru asa naho batangaga kuri YouTube akenshi bavuga ko YouTube ari igihuha ibi bintu urabihuza gute twaba tugiye kubona amateleviziyo menshi n'ubundi
yubakiye kuri YouTube cyane kurenza ku itangazamakuru ry'umwuga? urakoze cyane ushaka kuva twamenyana ubaje ikibazo kiza cyane. Icyo kibazo bajije kiza cyane kabisa. Reka nkubwize ukuri kuyu Mutesi Scovia umuntu umaze imyaka irenga 11 mu mwuga w'itangazamakuru, kumuhitamo n'ukamutora ukamugira umuyobozi wa RMC ntabwo uba wibeshye, uba washoje ubushongore n'ubukaka igikundiro afite ndetse n'ubushobozi abifitanye, atari kuvuga ngo ni igikundiro kiri aho ngaho gusa, biramuhesha na IQ ye y'ubwenge afite, biramuhesha kuyobora itsinda nka rikomeye cyane ry'abanyamakuru. Yego, ubwo yari mu badepite ari mu nteko nshinga amategeko, yababajijwe ibibazo bitandukanye byinshi cyane, nawe agenda agira ibitangazamakuru, agenda agira icyo asobanura ku itangazamakuru nk'umunyamabanga mukuru urihagarariye RMC, urwego rw'abanyamakuru bigenzura. Ariko ndagira ngo ku kibazo warubaje ngo MTN ngo cyangwa izo za Airtel ngo zajya zitanga udufaranga ku bantu bakora content, ndibaza ngo ese abakora content mu Rwanda ni bangahe? Mu Rwanda habarwa YouTube channel zingahe nk'umuntu w'umunyabwenge? Ni nyinshi. No umunyabwenge ngo naye mentioning umubare. Mu Rwanda habarurwa Instagram zingahe? Mu Rwanda habarurwa TikTok zingahe? Ku buryo abantu bose MTN yajya iguhereza. Ariko nanone ndibaza ngo ese ko YouTube ibahereza ama YouTube yose ari kwisika yabahereza ayujuje ibisabwa. Yego, kuki MTN itabikora? Ko tuba twayiguriye ama bundles, tuba twayiguriye ibintu bisabwa kugira ngo umuntu accessinga internet anagere kuri babantu. Kuki wa muntu watumye abakiriya ba MTN bakonsoma service zabo nta kintu na kimwe ahabwa? Ingimbagameze numvamo nuko kubarura abantu bose baruje ibisabwa byagorana, ariko mu gihe no makampani ubwayo wa mugani atagira ikintu atanga byaba ari ikibazo. Yakaba agira ikintu generate ku bantu bakora content ku buryo nibura akavuga ati ni uramuko ugize views miliyoni, tuvuga urugero. Oya channel nuko ngo nka YouTube channel ziri monetize ziba zizwi. Yego, ku kigero runaka utari waba monetize nta kintu wagenera. Ariko nanone sinzi ko bajye bamenya ngo ese umukiriya uri kuri internet ari gukoresha bundles yihe company? Zarizo zose. Ari gukoresha MTN, ari gukoresha Airtel, yariyo yose. Ese bizasaba gufunguza konte kugira ngo n'ubukoresha MTN bamenyana kuvivura bitabyijyanamo muri systeme, n'ubukoresha indi company byivivura. Ibyo IT yayo makampani niyo yabibizi kuko bibizi kabisa. Abantu yo gukoresha umuriro wabo. Ahubwo icyo mbona cyoroshye nuko MTN yafata abantu bakora amakonte akurikirwa cyane nka DPTV Rwanda, ikaba yabasinyisha amasezerano avuga ngo uko uzagira kuri aba bantu runaka pourcentage yawe ni ingiyi, kuko ugiye abantu pourcentage ni ingiyi, uko abantu uko umubare w'abantu babakure uzajya wiyongera, bizabivuze yuko bakonsomye ibyacu nibi. Ari kuvuga ngo abantu ngo abakontent creators bose ngo bahereze, nge ndumva bigoye. Bashaka no kutabikora gutyo bakabagabanyiriza ku bijyanye na internet. Aba content creator akavuga ati tubagabanyirize ibyo basabwaga kugira ngo ba uploading za internet za nuza zabo. Niba uri umu content creator bakaba bakuzi bando ya niba tugura internet yo 30 ku kwezi, waba uri umu content creator akayigura 15,000 cyangwa 10,000, sinzi niba uri kubyumva. Kere ko bamamariza ibyo biragoye. Ariko ahubwo icyo numvise yabajije bamubajije bakavuga ati se amakuru y'ibihuha, amakuru adakorwa kinyamwuga, inteko umudepite mu nteko nshinga amategeko yamubajije amakuru y'ibihuha, amakuru atari kinyamwuga ku maradiyo n'amateleviziyo nka RMC mubikoraho iki? Ubwo bari bagendeye ku bimaze igihe bivugwa mu banyamakuru bakomakomeye mu gihugu, biba byabagezeho kandi ikiganiro cyaribwe n'abantu 50-40 kiba cyageze kubo bireba, ku bayobozi bose kiba cyahageze, ndetse no ku bantu no kuba bireba kiba cyahageze. Iyi nkuru ugiye kubasaga mu gihugu ntumbwire ko itaba yageze ku mukuru w'igihugu, itaba yageze ku bayobozi runaka bakomakomeye mu gihugu, iba yahageze. Iki rero ibyo nabyo Scovia rero yabimubajije bamubaza ngo se witeguye gukora iki ku makuru nkayo ngayo? Uzi ukuntu yashubije? Scovia Mutesi yavuze ngo RMC na RIB icyo gihe bakora akazi kayo ndetse bagomeje gukora akazi kabo. Bivuze ngo hari ibirego byinshi RMC yagiye itanga ibyohereza muri RIB bishingiye ku banyamakuru badakora kinyamwuga, bishingiye ku maradiyo atangaza inkuru
sitari cyashyira mwuga. ariko se mupaga Bishinze mu mboni yawe nanjye wowe nkosa nk'uca ku ruhande ikibazo nari nkubajije nari mvuze ni umuntu ashinze televiziyo ariko mu by'ukuri we icyo ashyize imbere ni YouTube nk'uko n'ubundi n'inyungu yabonye ko ziri muri YouTube kurenza uko watanga amakuru ya kinyamwuga ubu aka kanya iyo usohoye ikiganiro ugahushyiraho titiri isanzwe nta muntu ugifungura ngo akirebe titiri iri aho ngaho bivuze ngo YouTube irasa nkaho iri kudufosinga burya titire igomba kuba ijyana n'ibiri mu nkuru yego ariko si niba ko ari umuntu upfiye hano hepfo gushyiraho titire ngo umuntu arapfuye si ikibazo ko umuntu nyine arapfuye reka nguhe urugero ariko wowe umuntu uri guseka urangiza ushyiraho emoji zirira umuntu arapfuye kugira ngo abantu baze binjiremo aho ngaho ndetse si na Scovia gusa na YouTube bwayo iri kugenda ijoro buryo yajya isiba video zifite umutwe w'inkuru udahuye n'ibiri mu nkuru urakoze cyane niyo mpamvu mubwiza ukuri rero ko niyo mpamvu nka DPTV Rwanda n'ahandi hose mupaka sijya nkunguza nkunda kunyura ibintu byo kuvuga by'ibihuha cyangwa se by'ibitari mu nkuru mo ndani bitari mu ubwenge n'ubusesenguzi bwa nyabwo twara byihoreye dukora ikinyamwuga niba ari ibiri mu nkuru n'ibiri mu nkuru ndagira ngo mubwize ukuri ko rero ibyo bintu byose ubwabyo ariko ubundi kuvuga amagambo menshi reka twumve Scovia uranyemerera cyangwa ni wowe uyoboye ikiganiro wananyangira Scovia wenda niba ari ikintu ushaka ko anyuzamo cy'iminota mike nta kibazo wananyangira pe ndabizi abayobozi b'ibiganiro mu mufite ukuntu muteye Scovia yuko tugafata ubutumwa bwo kumutangariza umufashije gusakaza kuri iyo bintu icyo gihe rero ni biri mu mahame y'umwuga wenda ndaza gusubiza hamwe muri rusange ibibazo kugira ngo wumvise ati icyo gihe rero ribu yo iri mu mahame y'umwuga ubu ni Scovia ntabwo izarebera uri kujya gutya uri kugira gutya ubu umunyamakuru ukomeye ubu radio ikomeye ntizabyemera ibyo birahubwo biratwinjiza he umunyamakuru muvandimwe biratwinjiza ahantu hagira ngo ese koko niba ari ibiri mu mahame y'umwuga amakuru yavuga yuko Sam Karenzi yaba yajyanye Regis Muramira mu butabera nkuko twatanga tuvuga ngo biravugwa yuko biri hafi kuba cyangwa se byaba biri kuba byaba ari byo ubwo ni wihuse ubwo nambutse nagiye wambutse ngiye kukubaza ngo ese RMC RIB cyangwa RIB nako kavuge RIB yakaba yegera abanyamakuru cyane kurenza RMC ku buryo RMC na RIB ari inshuti cyane oya ntabwo ubushuti bwa RMC na RIB ari ubwashenda shusho ngo niba hari umuntu uvuze nabi RMC RIB mucake tayari muri umuntu uvuze nabi RIB RMC umuryoza oya ntago uko bimeze ni itegeko ku itegeko noneho rero duhita tunambuka twerekeze kuri aya magambo ya hato na hato ya Regis na Karenzi sibyo uravuga uti umwe ejo twakoze ikiganiro uvuga yuko ushobora kuba umunyamategeko wa Regis wa Sam Karenzi yaba yajyanye agahaguruka akavuga ati reka njyane ikirego muri RIB urumva ati bisi nabyihanganira ariko se mu by'ukuri ni ngombwa yuko ako kanya direct ushobora guhita ujya kurega muri RIB cyangwa ushobora kubwira RMC icyo kirego ikaba yakiganiro cyangwa se ikanabagira inama RMC inshingano zayo ni izihe mu gihe habayeho amakimbirane nk'ariye RMC cyambere ni gutumira abanyamakuru ikabagira inama ndetse ikabasaba gusaba ibintu bibabaza bakiyunga kugira ngo barebere hamwe icyateza iki imbere umwuga w'itangazamakuru kuko RMC ntabwo yigisha abantu gutunganya kuri radio guharabikanira abantu kuri radio cyangwa se televiziyo ntabwo RMC yigisha urabyibuka Scovia yiyama uwitwa Kasuka amubwira ati wakabaye ufite umurongo ugenderaho apana gupfa kuvuga ibintu byose ubonye yego RMC rero bigenze nka kuriye ikintu cyo icyambere ikora no guhamagara babandi babiri ikabategeka gusaba imbabazi ndetse ikanababuza kuzongera gushyamirana cyane cyane bari kuri mikoro niba ari byo bapfa singwa kubizana hehe kuri mikoro ubwo nabonye mwarimu Tistashi ubwo arimo kuri ikiganiro kuri No TV yakinyijwe ijwi rya Scovia y'ibyo yavugiye muri SKFM bayifungura ati Karenzi wowe ukora mu operation ukora mu operation nidushaka yuko muzahutaza abantu bari kuvuga muri operation niba wakoze operation y'ibya siporo ni operation y'ibya siporo Karenzi Scovia yihanije Karenzi ati ibyo bintu byawe byo ma operation ujye umenye ukuntu biko Sam Karenzi navuze ngo niba ari inkuru nyankuru yego ndayizana yuzuye niba ari n'igihuha kandi naho mejwe cyane cyane muri bano abantu bakomakomeye ntabwo niba ari Regis sindi burekera aho ngaho mfite ubushobozi bwo kugenda nkabaza iyo runaka yego nkabaza nese biri kugenda biti niba ari Karenzi ubu ngubu
iyo aba ari Karenzi uhagurutse avuga Regis kuriya ubumva naragiye nkibariza Regis ibintu Karenzi kuvuga ni ibya nyabyo ariko kuba ari Karenzi abantu barambajije ngo kuki uri kuvuga nkaho uri ubagame kwa Karenzi oya Karenzi niwe wavuzwe bwa mbere yego kandi uvuzwe bwa mbere niwe ugomba kubaza kumubaza ngo ese ibintu bakuvuga ni ibya nyabyo nibyo rero nabyo namubajije ntese kanze mbisoma ataba amagambo yanjye nimba nshaka amagambo yanjye yego avuze ati koko reka mbaze na Samu Karenzi koko umunyamategeko we yaba yikojeje muri RIB nabajije nti yagusubije ngo iki hari 8:19 ubwo nabaza Karenzi byo kujya muri RIB ajyanye Regis hello ese ko mwaba mwegereye ubutabera koko kubyo guharabikwa cyangwa ni rumors niki rumazi n'ibihuha cyangwa n'ibihuha ntago mwabe mwegere ubutabera Karenzi yagize ati nta mwanya nabona w'ibyo ngibyo wayo mafuti yego bazavuge nibaruha bazashisheka mfite ibyo mpugiyemo binteza imbere nta mwanya w'amatiku nabona nuvuga ngo za episode 30 zose Regis yavuze niyo yazikomeza uretse ko ntatekereza ko yazikomeza niyo yazikomeza ndetse n'abandi bari hirya no hino cyane cyane ko intambara ivugwamo Regis ikavugwamo Karenzi ndetse na Taifa ati niyo babikomeza n'abandi bakiyongeraho nta mwanya mfite w'ibyo ngibyo hari ibyo mpugiyemo simfite umwanya w'iki wayo mafuti n'amatiku ibyo rero byatumye mubaza ngo ese ko hanavuzwa andi makuru twitege SK TV yego ati iki nanjye nkubaza urabivuga iki SK TV kuri kuvuga SK TV yivugiye ko ari ibyo ahugiyemo nyine ikibazo ndi kubona hari ibyo mugiyemo uri kuvuga SK TV ntabwo uri gukora ku gakote neza nkita nkubona nk'umuntu wicaye uri gupresenta amakuru urumva ni saa moya n'igice ni umwanya makuru kuri televiziyo ya SK TV nitwa Mupagasi ngiye tujye kubana mwana makuru nyinzi ya tujye kwibandaho ariko nyavuze neza reka mbwira ko nyavuze neza uraza kumva ikiganiro kari hano bayifasha ngagurikira abanyamakuru ariyo mpamvu wajambaye agakote uretse gake mwiriwe neza nitwa Mupagasi tujye kubana mu makuru mu Kinyarwanda kuri SK TV uyu munsi nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yahaye abaturage mituweli basaga ibihumbi 20 cyane cyane batuye mu karere ka Musanze ni nkuru tuzavugaruka mu makuru acarambuye mu kanya ikipe y'Igihugu Amavubi yamaze kurarutama ikirere kiza muri Maroc igiye guhura n'ikipe ya Nigeria mu mukino wo kwishyura w'amatsinda yo gushaka igikombe cy'isi mu yandi makuru mu kanya no kurushinge yes iyo ngura ariko ni impimbano y'ukuntu nzabameze mu gihe nama yakoze kuri televiziyo nshya ya SK TV renzaho ko ayo makuru avuze ari fake news this is fake news nuko narindi mwigerageza ngo numve ko unyumvise ariko utagiye kwishyira mwigerageza rya SK TV mu makuru anyuranye mu yandi makuru reka twakira umunyamakuru wacu Tripoti atubwire ibyo abonye ku kibuga cyo mu Nzove ubwo Sport yarimo yakira abakinyi bashya nakubwire kuri SK TV uzaba uri tayari akimino disclaimer yagize ngo DCTV Rwanda ngo ya televiziyo ngo ica kuri Canal Plus SK TV n'urundi rwego ariko nanone na makuru hari avuga ko hari ibyo ahugiyemo yatashatse kuvuga ati hari ibyo mugiyemo barabizi natangiye nivugira ngo Karenzi agiye gufungura radio ngo iyi ngo amagwamba ya Mupagasi hari ibyo ahugiyemo yego bitatuma ajya gutega amatwi ngo episode 40 ingahe wabyumvise yego ariko Karenzi nabonye agashya nabonye umuntu wari kuri Fine FM mu kiganiro urukiko rw'ubujurire gikomeye cyane hari witwa Saddam Mukude musuhuza cyane inshuti yanjye Saddam Mukude Samira umunyamakuru ukomeye cyane umunyamakuru kazi ukomeye cyane hakaza n'undi witwa nimba ari Tete umunyamakuru nawe mushyashya nabonye hakaza na Regis umunyamakuru nawe nemera cyane kandi kuva ku myaka ye 20 naturutse wacu mu cyaro mu majyepfo mwumva umuntu wanjye cyane uyu mugabo mu kiganiro urukiko rw'ubujurire yantangaje yavuze ngo reka mbisome yagiye handikirwa ubutumwa urumva
uwo mugabo yavuze ngo mwaramutse neza abacamanza dukunda ni padiri Emi hano igacuriro turabakunda turabakurikiye turabakumbuye ajya kuri SKFM yabivuze hambere ni kuri Fine FM ajya kuri SKFM ati mwaramutse neza abacamanza dukunda ni padiri Emi hano igacuriro turabakurikiye niba ese abantu bahuje abafana bivuze ngo icyumvikana nuko izi radio zombi bafana ni bamwe fan base ni imwe sinzi impamvu rero abantu batongana kubera ko iyo abantu bakunze ikiganiro kimwe cyangwa se ari nk'inkuru yabaye mu gihugu ikomeye cyane ushobora kugira ngo ya radio yakoze live nta bantu ifite ariko babandi babe byamara kurangira bakajya no kuri yanyu kureba by'abandi none kubona nabo benshi cyane nyuma y'ibiganiro gukora live ukagira abantu ntaho bihure no kuvuga ngo niwe ukunzwe cyane oya bivuze ngo hari amakuru bakura kuri radio imwe bakajya kumva ko n'indi radio iyahamya na radio ebyiri bemeza ko zikomeye kumva ko kanaka yabivuze cyane cyane bose ari abastari cyane bazwiho gukora inkuru zikomeye bivuze ngo iki ntago nge nifuza ko abantu bagabo ko ari babiri bagagiye mu hantu hamwe bakanywa gafanta bakavuga ati my brother push check bakavuga ati ibi bintu byabaye byarabaye twiko dushaka umuceri dushaka ibirayi by'imiryango yacu dushaka umugati w'imiryango yacu twikomereza aho kugira ngo unacanga habaguruka urara rumanutse i Rubavu welcome me Rubavu ni banyakire Rubavu uraba wesesekaye mu gito Kigali yimukira Rubavu weekend Rayon Sport igiye kwica umuntu APR ricunda ahubwo ndibaza ngo Jangwanovic nakabaye naganira na Jangwani ariko ngo ari mu nama kamuhe uburenganzira bwe Jangwani ushobora kuza kuganira mu mugoroba uri imbere ariko Jangwanovic ubwe nta kipe iri yatangaje ko ngo uko byagenda kose turu izajya kwa nyirayo urabizi mu magare ngari umuntu utwara etape ariko Jangwana bamaze gutwara etape ngo naho bihure no gutwara turu uya ngo umuntu uzirikanwa no watwaye turu intare iracyari yayindi ngo iki intare iracyari yayindi intare yafashe akanyamaswa kongereka kajugunya iyi ntare none se akanyamaswa bo ntibari bagacakiye yari gafite n'iyakarekuye ni se intare ni ibisanzwe kirimo bose bagiye gukinira kuri ntuzimwe ku kibuga kimwe bivuze ngo nta rwitwazo bagiye ahantu hamwe ahubwo ndasaba marine ntabwo ari ibikini Etenseri na Rutsiro na Marine jite Marine ize kuzitera umurindi ikipe yabo y'Urubavu ngenzi yayo uravuze ngo bagarure dushoka oya baraseka abasirikare n'abafana ese sibo bafana ba Marine baramutse baje gutiza umurindi Etenseri n'uri nibo bazi oya ariko babonye ko atari byiza barabikosora bagomba kubikosora icyo nemeza cyo ni kimwe rero ndemeza yuko ikibuga bagiye gukinamo ari kimwe bagomba kuza kukwerekana ko nyine bose bagiye gushakira amanota ku kibanda kimwe imvura nigwa izahagwira rimwe izuba niriva rizavira rimwe ibyo rero n'umwe azakina ku gatatu n'agakina ku cyumweru ariko ni modu nimwe nimeze nka byo kujya gukinira Butare bose bagiye amagaje na Mukura ubu rero hagiye gushya intambara igiye kurota ariko ndishakira yuko Rayon Sport ituruka hari yakizamo amanota 5 nta kipe iri bute igikombe hari ngo uvuze ngo ikinenge kuvuga ngo yarusha amanota 2 APR ndashaka yuko rero ishyira amatano 3 bakayakura hari uri kwifuriza ko APR itsindwa se APR ubwo nyine uvuze ibyishimo ngenda shaka ikintu ushaka ndashaka yuko APR ibikipe ya kabiri wowe urashaka APR ibikipe ya kabiri kuyihe mpamvu Rayon Sport igatwara igikombe none APR igatwara igikombe cy'amahoro none igikombe cy'amahoro bagitwara bagasohoka mu marushanwa y'Afurika ya CAF Confederation Cup siko umupira hamwe Rayon Sport yaciye ikagera mu matsinda ntega amatwi hamwe Rayon Sport yaciye ikagera mu matsinda aho rero yaciye igera mu matsinda isigaye byirata APR yanyuze APR komeza kwitwararika ivuga yuko ngo impamvu utagera kure cyane ngegera mu matsinda ngo ari uko icenga hakomeye muri CAF Champions League ngo harakomeye ngo nahe binyamaswa ngo kandi ngo nyine ngo babikomeye cyane ndashaka APR rero ijya hano Rayon Sport yaciye ngari bakiyaca umukuku nayo shakura bakiyaca inzira nkuko rero haciye inzira iyo yivugi yaguze neza igura abataka bakomeye igura ku rwego nyafurika bakomakomeye APR uzisobanuza iki nuca ahantu rero yacika akora amanota hakoreye kukivuga ngo nto yaciye kandi rero yari yatwaye igikombe ikajya muri Champions League igatsinda umukino umwe igatsindwa undi igahiterekeza muri Confederation yigeze yitangira na Confederation urumva rero ko bikomeye ibyo ngibyo binarakomeye ndashaka none ko APR yo ica mu dukipe tworoshye paka igeze urumva rero yaciye mu kipe bikomeye igenda biyirushya
APR ni cyo mu dukipe tworohereye ihere kuri two mu Bugande ihere muri Tanzania ivutagura ihondagura igeze imbere hariya noneho Mupaga reka ngushimire wakoze cyane we ariko urashimira reka magetse gake reka ngushimire uretse gake ubukwe bwa Ngabo Robeni nabwo nzabugarukaho neza ngaho nshimira ndi muri gushyugunga gutaha Yes reka nshimira abo twabanye kuva ku ntangiriro kugeza tugeze kuri uyu munota reka ubwiye niba wakoze subscribe kuri DPTV Rwanda uri umuntu w'umugabo cyane kandi niba ugeze hano bwa mbere nakubwira ni kora subscribe kugira ngo tuzongere dusubire nitwa Tripoti cyangwa se unyite Titi Tiote Mutoto dusubire ubutaha gapasha ari kunde bate ngubo